kuba umwami Yesu azaza. Rero niba azaza hari umunsi azazaho, hari n'iminsi izabanziriza umunsi azazaho, hari icyumweru kizabanziriza icyumweru Yesu azazaho, hari ukwezi kuzabanziriza ukwezi Yesu azazaho, hari umwaka uzabanziriza umwaka Yesu azazaho, hari n'umunsi uzabanziriza umunsi Yesu azazaho, hari n'isaha izabanziriza isaha Yesu azazaho. Yesu azaza. Ndagira ngo dusenge Imana, dukomeze n'ijambo ry'Imana. Imana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu, ndagushimye Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana iri mu ijuru ryera, yicaye ku ntebe ndende ishyizwe hejuru, igishura cyawe cyuzuye urusengero, abaserafi n'abakerubi, ibizima n'abakuru bakwikubita imbere, bahora bavuga ngo urera, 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 isi yose yuzuye icyubahiro cyawe. Nanjye ndagushimye, duhaye umunsi twawubaho, ukaba waturinze n'ijoro ryatambutse, ukatugeza kuri aya manywa, waturinze Uwiteka Imana, urinze n'ubwenge ijambo ryawe ritubwira, ngo utarinze umudugudu abarinzi babera amaso ubusa, utubatse inzu abubatse bakubakira ubusa. Ndagushimye ko uburinzi bwawe bwatumye twongera kuboneka, tukabaho turi bazima. None tugiye kuganira na bene Data n'abashyitsi bacu impande zitari zimwe ku ijambo ryawe, unyemerere ijambo ryawe, Umwuka Wera wari urishorera kandi aryigisha imitima y'abantu bawe, kuko Umwuka Wera iyo yigishije imitima, Mana yanjye ndabizi ko imitima ifashwa kandi imitima igakurikira Imana ishaka. Urakoze. Ngaho rero bane nanjye, ufashe, ufashe n'abari kumva n'abadukurikiranye, utangirane nanjye, usozanye nanjye. Ndagushima Uwiteka Imana, kuko icyubahiro cyawe wavuze ko utazagiha undi, ishimwe ryawe ntabwo ari ibishushanyo bibajwe, urakihariye kandi rwose ntawe muzagisangira. Urakoze Uwiteka Imana Nyiringabo, byiringiro bizima butanga bugingo, ijambo ryawe urishoreze Umwuka wawe Wera, kugira ngo abaryumva Mana yanjye rigirire umumaro ubugingo bwabo. Urakoze kumva gusenga kwanjye, sabye bityo Umwuka Wera akomeza kutwingingira cyane, niwe usaba itorero nk'uko ushaka, ni mu izina rya Kristo Yesu musabye Imana Data wa twese uri mu ijuru. Amen. Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana ari mu byakozwe n'intumwa, ibice byaho birindwi. Turasoma n'umurongo wa 54. Turi bujye kugaruka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko, muri za zandiko ndwi izo mu byahishuwe Yohana yandikiye amatorero mu Aziya. Turasoma urwandiko rwa mbere, nirwo tugiye kuganiraho uyu munsi. Numvise umutima wanjye unyemeza ko ariryo jambo twaganira. Ibyakozwe n'intumwa, tugiye gusoma ibyakozwe n'intumwa ibice byaho n'ibirindwi n'umurongo waho wa 54. Birindwi n'umurongo waho wa 54 niho tugiye gusoma. Uyu mwanya tugiye kuganiraho ni inkuru za Stefano. Ibice birindwi n'umurongo wa 54, mutwe w'amagambo aravuga ngo bicisha Stefano amabuye, ngo babyumve batyo bazabiranywa n'uburakari, bamuhekenyera amenyo. Ariko Stefano yuzuye Umwuka Wera arararama, atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Aravuga ati, dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Barasakuza cyane bizima amatwi, bamugwirira icyarimwe, baramukurubana, bamuvana mu murwa, bamwicisha amabuye. Abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli, bakimutera amabuye. Arambaza, aravuga ati, Mwami Yesu, akira umwuka wanjye. Arapfukama avuga ijwi rirenga ati, Mwami, ntubabareho iki cyaha. Amaze kuvuga atyo arasinzira, nuko Sawuli nawe ashima ko yicwa. Dusome
n'ibyahishuwe ibice byaho bibiri duhere ku murongo waho wa mbere inzandiko zandikiwe amatorero arindwi yo mu Aziya urwandiko rwa mbere rwandikiwe Efeso wandikire marayika w'itorero ryo mu Efeso uti ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi nuko wagenzuye abita intumwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi warenganyirijwe izina ryanjye ntiwacogora ariko rero mfite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere nuko ibuka aho wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora nzaza aho uri nk'uri igitereko kitabaza cyanjye ahacyo nutihana ariko rero mfite icyo gushimira nuko wanga imirimo y'abayikorayiti iyo nanjye nanga ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo cyo muri paradizo y'Imana. Imana ibaho umugisha. Iri jambo niryo numvise nshatse ko tuganira. Imana ibagire neza. Imana ibaho umugisha. Tega amatwi yawe wumve icyo umwuka wera ashaka kukubwira muri iri jambo dusomye. Dusomye ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa mu gihe cy'umuntu wa mbere wazize ubutumwa bwiza. Kuva Yesu asubiye mu ijuru amaze gupfira twebwe abanyabyaha amenye amaraso menshi ku musaraba ahambwe amaze iminsi ibiri mu gituro ku munsi wa gatatu azutse Yesu asubira mu ijuru asiga abwiye abigishwa ajya kubasezera amaze iminsi mirongo ine abiyereka yaba arabasezeye arababwira ati rero ndagiye nsubiye kwa data ariko mwebwe mumenye ko ari mwe bagabo bo guhamya ibintu byose mwabonye ni mwe bagabo bo guhamya ibi wari umurimo ukomeye abasigiye utangije itorero kandi itorero ugiye kugira imisengere itandukanye iyo bari basanzwe basengamo byari bikomeye cyane kuko na Yesu yari amaze kuzira abayobozi b'amadini abatambyi n'abanditsi n'abafarisayo n'abasadukayo abo ngabo bose barwanije inyigisho za Kristo. Ubwo rero kuba yarasize aba bantu ba Petero na ba Yohana na ba Yakobo na abarya bose bakababwira ati ni mwebwe mugomba kubwira aba banyamadini yuko imisengere yabo atari yo bagomba kwihana ibyaha bakabibabarirwa bakibyigisha amahanga. Uwo niko asiga bibabwiye asiga bahaye ubwo butumwa arabwira ati nimugende mu mahanga yose mubwiriza abari mwe bose ubutumwa bwiza nuko uwizera mumubatize nuko mukomeze kumwigisha kwitondera ibyo nabategetse byose ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi. Rero bari basigiye umurimo ukomeye kandi n'uyu munsi ntugire ngo ntugikomeye aba rero koko bari bakoze ibyo databuja yarababwiye bakoze ibyo umwami yarababwiye bakoze ibyo umucunguzi yarababwiye barabikoze ntago bigeze bita ku bindi byo mu isi cyane ko yarababwiye ngo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane aho ndi namwe ngo muzabeyo aravuga ati ni ukuri mu rugo rwa data hari amazu menshi iyo aba adahari mbababwiye. Ibyo byakomeje imitima y'intumwa ndetse intumwa zikavuga ziti rwose ubu ngubu ari hafi kuza kudutwara yatubwiye ko amazu ahari ari kujya kuyatunganya gusa ari kujya kuyategura gusa ubundi ubu ngubu rwose mu mwaka umwe arabaje kudutwara ugashira imyaka ibiri ariko aba bahungu ntago bigeze bita ku mibiri yabo ntibigeze bita ku by'isi ntibigeze bahinga inzabibu ntibigeze batera imitini ntibigeze borora amafarashi bagize umurimo w'ikubagaho wari umurimo w'ikubagaho
wari umurimo wikubaga bagomba kuba kwa yavugaga ati nukugeza kumera yisi baravuga barakomera barabizira dusomye rero uwaziza ubutumwa bwiza bwa rwambere ari we mudiyakoni wa mbere bita Stefano Stefano atoranijwe muri abadiyakoni barindwi ngo yari yuzuye ubuntu bw'Imana yari yuzuye umwuka wera yari yuzuye kwizera gihe kimwe rero itorero uko ari kugenda rikura murabizi umunsi wa mbere ko iharye ibihumbi birindwi by'abagabo ariyana ba ibihumbi bitatu birihana by'abagabo udashyizemo abagore udashyizemo abana bandi ni ibihumbi bitatu birihana ku bukeye barongera barabwiriza abantu bagiye bagwira baba benshi benshi kandi uko niko abanyamadini nabo bafite ishyari bavuga bati ni ukubera iki bafata Petero bagafata Yohana bamaze kuhagurutsa wa muntu wari umugayi wicaraga ku irembo barabatumira bati nimuze mutubwire urukiko ruraterana ngo byari ku mugoroba ko bari bagiye gusenga ku isaha ya cyenda babanza kuganiriza uwo muntu wari umugaye barabanza baranamubwira batereka ifeza n'izahabu twebwe ntabyo tugira ibyo ni ibintu ubundi utatekereza ne udatekereje neza utakumva imbaraga birimo abantu bo barinjira bajya gusenga nawe urabizi tugisenge tugifite isengero dusenga urabizi uburyo abantu banya bihuta cyane bajya kubinjira ariko ngo Petero na Yohana ngo bari kuganiriza uwo muntu wamugaye ngo barabanje cyambere bavuga ngo bati twebwe ifeza n'izahabu ntazo dufite ariko dutumbire icyo dufite turakiguha uyu muntu yaje gusaba amafaranga yaje gusaba ibyo kumufasha none bamaze kumubwira yuko ntabyo bafite kandi bamutegetse kutakura amaso kuri bo ngo arebe abandi bari gukina uruhande n'uruhande binjira ngo abisabire ko bamaze kumubwira bati nta mafaranga dufite yari kubabwira ati mwigireyo mwigire nisabire abandi muri bo muranyerereza barimo barinjira ariko mwambwiye ngo turebe ngo barimo babanza kureba ku mutima we ufite uko kwizera kwatuma yemera guhara abandi bari kwinjira ngo abasabe ibyo birakabihomba erega buriya nitudahomba iby'isi ntabwo tuzabona iby'ijuru ibyo ngibyo mubimenye ni ukuri buriya abantu bagenda bahomba hari ibintu kwizera imana hari ibintu biguhombya rero udashatse kubihomba ntuzategereze ko wakwishyura mugayo bwo mu ijuru aremera uyu muntu umugaye arabihomba ahomba abandi bantu bari kwinjira bakinjira atabasabye amaso ye agitumbiriye Petero na Yohana kandi arimo arabatumbira abanje kumubwira yuko ifeza n'izahabu ntabyo bafite nawe aravuga ati ariko abo bantu bavuga ngo nta feza nta n'izahabu ariko bagomba kuvuga icyo bafite barakimpa abangamwe ngo nibaze mbitegereze cyane mbarebe batumbire abandi bari guca ku mpande no ku mpande binjira mu rusengero mbihorere mbaze mbatumbire ayo yagombaga kubasaba nawe bagombaga kumuha yahombe namara kuba ngo banza kureba uwo mutima wa uyu muntu ko ufite uko kwizera kuri butume ahari ibyo abandi yagombaga gusaba bari kwinjira agatumbira aba bantu badafite ifeza n'izahabu ngo barebe ko ibyo bintu koko yabirutisha aba bantu bari kwinjira ngo uyu mugabo rero umwuka w'Imana wamugire neza ngo yahise akura abandi ha amaso abari kwinjira ntiyabitaho wenda hari abakire barimo binjira wenda hari abagore bakize barimo binjira hari abagabo bakize barimo binjira ngo ntiyongera kubareba atumbira ba bantu bamubwiye ko ifeza n'izahabu ntabyo bafite ngo babonye rero abatumbiriye uzasome mu bavuga ngo bamubonamo kwizera gushobora kumukiza kubera ko hari ibyo arengeje amaso akatangira kureba ibitaboneka bamubwiye ifeza n'izahabu ntabyo dufite ariko ibyo dufite turakiguha bavuga ati mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka uyu mugabo arahaguruka yinjira nawe mu rusengero yitera hejuru abari bamaze kumunyuraho bose bari bari mu rusengero yabasabye baravuga ati isi wawe undi twarimo udusaba ku muryango none bibaye bite ngo abantu barabafata babajyaho barabatumbira bareba abantu bahagurukije uwo muntu wamugaye Petero na Yohana babonye umwanya wo guhamya wa wundi wagiye mu ijuru
wa wundi wapfuye wa wundi wazutse baravuga atari ko bagaho bene data muradutumbirira icyo wundi twembe twembe muraje ngo twembe duhagurukije uyu muntu aravuga ati reka ntabwo ari twe ahubwo Yesu w'i Nazareti wa wundi mwanze mukamwanga Imana yamutwoherereje mukamwica mukamugambana mu maboko y'abaroma bapagane basenga ibigirwamana mu murayi w'uko yabo banduye bakamwica aravuga ati niwukoze ibimureba muri urwo rusaku muri urwo rusengero muri urwo kuntu bari gusobanura ngo abatambyi b'abayobozi b'idini ngo baramwumva barabimenya ko byabaye ngo bohereze abasirikare ngo bajye kuba kumuzana kuzana abo bigishwa ngo ariko ngo babuzane bukeya batamuteye igikabwe batagukurubanye batabakurubanye kugira ngo rubanda rutabatera amabuye ngo baragenda barabazana babajyana ku rukiko kubera ko bwari bwije ngo babaraza mu kasho baravuga bati urukiko ruzaterana ejo urukiko mu gitondo ruraterana bazana Petero na Yohana baraje kubazana Petero na Yohana basobanura babwira abatambyi barabasobanura bati Yesu w'i Nazareti wa wundi mwatanze mu maboko y'abaroma b'abanyabyaha bakamubamba agapfa tukamuhamba akazuka yarazutse niwe ukoze ibimureba ngo birabababaza barabati aba bantu ko barangiye umujyi wose barangije kudushinja kandi twicije wa guru kandi inyigisho zabo ko zirangije umujyi turagira dute Yerusalemu yose ko izi nyigisho zibaye nyinshi ngo barabasohora barabagarura ngo barabakambaza kuganira icyo babakorera ngo baragaruka barabakangisha no bati muramenye turabarekwe ko rwuzongera kuvuga muri iryo zina bakangisha se bivuga iki ko bari bashizaze bakabakubita ngo barazamuka bajya aho kurebaho bene wabo bari bavuga bati Petero na Yohana babafunze nabo barabica nk'umwami wacu ni twebwe dutahiwe ngo bari gusenga ngo Petero na Yohana baza bitera hejuru baravuga bati bigenze bite babereka buriya baberetse n'imibyimba y'inkoni babakangisha baberetse ariko ngo babona barimo baraseka bati nuko uzuse k'umwami wacu Yesu Kristo yavuze ngo niba turenganyiriza ubutumwa bwiza tuzishime tunezerwe kuko ingorane zacu zaba zibaye nyinshi mu ijuru ngo nibwo basengaga ngo basenga Imana baravuga ati dore Ponsiyo Pilato n'abakuru b'uyu muryango n'abanyamahanga bateraniye muri uyu murwa kandi nta yindi nama bafite atari yo kurwanya uwo wasize nuko rero natwe tumara ubwoba tuvuga ijambo ryawe dushize amanga ngo umwuka wera yururukira aho hantu haba umushyitsi harangije buzura umwuka wera aba bantu bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga batitaye ku kaga batitaye ku karengane batitaye ku gufungwa batitaye ku gupfa muri ibyo byose rero uburyo batasubiye inyuma ngo niho Stefano nawe insengero eshanu amasinagogi atanu ngo yamugishije impaka imugisha impaka kuri Kristo Yesu w'i Nazareti niba ari we Kristo Stefano arabaganiriza arabasobanurira arababwira ni ibintu bikomeye yatangiriye kuri Aburahamu uburyo Imana yamuhamagaye uburyo yamuvanye muri uriya Bakarudaya ikamubwira ko izamuha igihugu arabibabwira amubwira uburyo yabyaye Isaka akabyara Yakobo basohokuruza 12 ababwira uburyo bari mu Egiputa mu buretwa bamerewe nabi Imana yahagurukije Mose amaze kumenya ko ari umwisirayeli akanga ubwami yari amaze guhabwa na Farawo avuga tuzasimbura ngo akajya kurenganwa na bene wabo no gukatana ibumba ryo kubumba amatafari uwo nguwo Mose Stefano arababwira ati murabizi neza ko yaje akabana namwe mu nkambi avuye ibwami ari igikomangoma aje agasanga umugenyiputa mararenganya umwisirayeli akarengera umwisirayeli akica umunyegiputa ku bukeye agasanga abisirayeli barwana akabwirure ko muva indi imwe murapfiki ko mubona muri mu kaga nkaho mwakwikuzanye mugahuza imbaraga nkaho mwakundanye ahubwo mwe murashwana ngo uwarenganyaga aravuga ati genda urashaka kunyica kuko ushobora umunyegiputa ejo bundi ngo bimutera guhunga Stefano ko yarimo yiregura arababwira ati kandi
mwibuke nubwo mwamuteye guhunga kamana imyaka ine imidiyani aragira intama mwibuke yuko ari we bagarutse nanone akaba ari ubakura mu kaga ko kwa farawo akabajyana arabwira ati ka agenda avuga ati iteka mu rwanyu kuri iteka mu rwanyu kuri iteka mu rwanyu mwuka w'imana ntago sinzi kandi mose niwe wababwiye ngo muri mwebwe imana izabagurukije umuhanuzi umeze nkawe none yesu niba bavuga ati yesu rero nawe yaraje muramwanga ariko nkuko mwanze mose akajya kuragira intama akagaruka aje kubakura mu maboko ya farawo ni nako yesu mwanze mukamuha abaroma bakamwica ariwe uzagaruka aje kubakiza antikristo yaba amaze n'ubundi azagaruka abakize nkuko mose yagarutse agakiza abisirayeli niko na yesu nagaruka azabakiza nubwo mwamwanze mukamwica akava agasubira mu ijuru azagaruka kubakiza ubwicanyi antikristo azaba ari kubakorera kubera ko mwamwigometseho azabica igisi yose izabahagurukira abasirikare bose bazabahagurukira ibifaru bizaza ariko ijwi rizumvikana mu ijuru haleluya ijwi rizumvikana mu ijuru itorero riri kumurikirwa imana imana data abwire kristo ngo haguruka ujye kuntabarira ubwoko nkuko imana yabwiye mose mu gihuru cyangwa umuriro kitazima ntigikongoke ikamwira ngo mose ntubishe kunaka ubwoko bwanjye kwa farawo jya kuwungurira y'ubwoko jya kubukurayo ngo ni nako iryo jwi rizongera kumvikana mu ijuru imana iribwira kristo manuka ujye kuntabarira ubwoko ati kristo yabamereye nabi stefano yarimo ababwira ibyo rero abibahanura avuga ati mwebwe muhora murwanya ukuri muhora murwanya umwuka w'imana guhera icyo gihe basokuruza bazi uko bagejeje bavuze iby'uwo muhanuzi umuntu w'imana abahanuzi barabizira barapfa nawe aje muramwica mugashyira mu maboko y'abaroma baramwica arabasobanurira aravuga ati mwaratagonda ijosi mwe muzageza ryari guhora murwanya ukuri murwanya ijambo ry'imana murwanya umwuka w'imana ngo turasomye ngo babyumvise batyo bararakara ngo bararakara cyane ngo bahekenye amenyo ngo bamugwiririre icyarimwe amasinagogi atanu yarayatsinze insengero eshanu yarazitsinze azemeje yuko kristo w'i nazareti yesu kristo yesu w'i nazareti ari we kristo abiremeje ngo baramugwira baramukurubana bamusohokana hanze y'umurwa bamutera amabuye stefano ngo arambaza niko dusomye ngabwira ima kristo ngo yesu akira ubugingo bwanjye akira umwuka wanjye ndakimara kuvuga atyo abona ijuru rirakinguye ngabona imana data abona na yesu ahagaze iburyo bw'imana arabivuga arabisakuza stefano bari kumuteramo bati mbonye ijuru rikingutse kandi mbonye imana n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bwayo ngo baramutera amabuye garaje arapfukama aravuga ngo avuga cyane aravuga ngo mana ntubabareho iki cyaha mana ubababarire ntubabareho iki cyaha ibyo ni byo ayo niyo magambo ushaka ko tuvugana ndashaka kuvuga umuntu ujya mu ijuru ndashaka kuvuga urukundo ndashaka kuvuga ndashaka kubabwira urukundo icyo ari cyo aravuga ati bababarire ntubabareho iki cyaha ndakibababariye mana ubababarire ntubabareho iki cyaha stefano arapfa abanyetorero baramuririra abanyetorero baragenda baramuhamba karengane karakomeza ku banyetorero sawuri wa musore bavuze ngo bari bashyizeho imyenda ku birenge bye ari wirinze ahagarikiye icyo gikorwa bari kumutera amabuye ngo nawe ashima ko ari uko bimera ashima ko bamwicisha amabuye ngo arangije akarengane karakomera k'itorero arabakurubana bagore abagabo mu buzu y'imbohe bapfa baki ni kurokoka ngo bahungire i Damasiko muri siriya aragenda yandikisha inzandiko aravuga ati batanze kunyandikisha inzandiko zituma njya kubafatira n'i Damasiko nkabica nkababerera nabi aba bantu bari kuvuga iby'inzira ya yesu umuntu w'i Nazareti bise imana bakavuga ngo ni umwana w'imana imana irabyarase aravuga ati ndabica fata bagomba kumuherekeza n'amafurashi baragenda ngo ari hafi gusohora i Damasiko yesu w'i Nazareti arongera aramubonekera
aravuga ngo Sawuli Sawuli undeganyiriza iki aravuga ati urinde mwari undeganya aravuga ati ni Yesu wa Nazareti urenganya pa Sawuli wagiye Damasco ari Sawuli yagarutse Yerusalemu ari Paulo ari kuvuga iby'ubutumwa bwiza n'ubyahuye na Yesu kandi wari inyoza kandi n'ukuri yaravuze ngo nashyize urufatiro mwubakisha mukuru w'ubwenge undi wese ashobora kubakaho ya avuga ubutumwa ariko ndashaka ko tuvuga kuri Stefano Stefano muntu w'Imana uzize kubaha Imana arazamuka ijuru abonye rikinguye abo ryari ryamukingukiye ryari rimweretse ngo dore kuri wowe no ku bugingo bwawe ijuru rirakingutse nta kindi kuri wowe ijuru ntirikinze kuri wowe utsinze amasinagogi atanu ugatsinda abayobozi bayo n'abandi bose bibwira ko bazi iby'Imana dore ukuhaza amagara yawe n'uburyo uvuze ibinejeje umutima w'Imana dore ijuru kuri wowe rirakinguye ngabona Kristo ahagaze iburyo bw'Imana ubushize narababwiye bw'itorero rifite akaga mu isi Kristo ntabwo aba yicaye kandi buri buryo Imana yamubwiye ngo icare iburyo bwanjye ugeze igihe nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe ariko iyo itorero riri mu kaga ko guhamya Imana nimwe bagabo bo guhamya ibyo iyo itorero riri mu kaga ko guhamya Imana ntabwo Yesu aba yicaye mbere kubabwira yuko abashinzwe abashinzwe abaturage b'ijuru batuye mu isi uburyo baba bari gukubana barwana kuri abo baturage b'igihugu cy'iwabo batuye inaha muri aya manyahanga yitwa isi ntabwo baba bicaye n'abagenderanije abambasaderi uburyo baba barwana n'abaturage babo baba bashaka kubahungisha akaga icyo gihugu baba barimo cyahuye nako ni k'ijuru naryo riba rirwana ku baturage baryo batuye mu isi ngo ntabwo Yesu yari yicaye barahagaze Stefano umuntu ahagaze ndetse hari aho yabanze ngo ngo imirasire irakubise mu maso ya Stefano ngo babona arasa na marayika ubwiza bwa Kristo ubwiza bw'ijuru ngo bwarashe mu maso ya Stefano akiri ku isi ngo abari kumureba babona mu maso ahindutse nka marayika iri jambo jambo baba ngo ndashaka ko tuganira kuri iri jambo riba ngo Mana ubababarire ubababarire barokore bakirisitu bashaka kujya bwije ryako tuganira kuri iri jambo mubimenye neza iri jambo ukwiye kuribika mu mutima wawe niba ushaka kujya bwije ukwiye kuribika mu mutima ijambo ry'imbabazi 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 iteka iyo abantu bataramenya ibyo barimo baba bumva umuntu ubagiriye nabi Imana nawe yahita imanuka ikamugirira nabi ariko Imana ntabwo ari uko iteye Petero na Yohana na Yakobo bigeze kubwira Yesu batubundi ko Isamariya banze kuducumbikira ko bahatwirukanye ubwo umaze gukuramo uyu muntu abadayimoni baba bakaza muri abanza kuducumbikira ubundi wakuruta kuruta Eliya cyane kandi Eliya ko yajyaga ahamagara umuriro ukaza ugatwika umusirikare wabaguje kumufata n'abasirikare be 50 yabaga ayoboye ukabatsindaho na wahamagaye nawe umuriro ukava mu ijuru ukaza ugatwika Samariya yanze kuduha icumbi Yesu arabahindukiranye arabitegereza arababwira ati umwuka ubarimo ntabwo muzi uwo ari we ati ntabwo muzi umwuka ubarimo uwo ari we ngo arababwira ati cyakora muri abana b'inkuba abita ngo ni abana benshi ngo bigisobanura ngo ni abana b'inkuba aravuga ati mwebwe muri abana b'inkuba ariko njye si cyo cyanzanye nazanye imbabazi ndacyari ku ntebe y'imbabazi ndacyababarira ntebe y'uguca urubanza sindayiza ngo nshimaza buri muntu wese muhembe ibikwiranye n'ibyo yakoze akiri muri uyu mubiri ari ibyiza cyangwa ari bibi nuko ye Stefano ryago tuganira ku ijambo Stefano yabwiye abari kumwica akabasabira imbabazi ku Mana mwabakirisitu mwe kujya mu ijuru biratwegereye cyane kurusha igihe twizereye kandi abakristo bajya mu ijuru bagiye guhamisha guhamiriza isi
uburyo bakunda imana bakunda n'ijuru ibi ngibi byatugezeho tugiye guhamiriza isi tugiye kwereka isi urukundo dukunda imana tugiye guhamiriza isi urukundo kwereka isi urukundo dukunda ubugingo uburyo dukunda ubugingo kurutisha umubiri tugiye kwereka isi uburyo inzira baciye tugiye kwica rero niba tugiye kwikandagiza ibirenge twikandagijemo ibirenge uramenye ntuzavume umuntu wese uje kukuriza igare ryawe rikujyana mu ijuru ntuzamuvume ndakubujije ibyo waruhiye byose byaba uruhiye ubusa uko niko Stefano ijuru Stefano arimo niryo shaka kujyamo nawe niryo wifuriza ko wajyamo nta mazuru abiri ahari hari ubugingo na gihenomu hari ijuru n'umuriro rero niba Stefano byaranejeje imana igakingura ijuru akiri mu mubiri akabyitegera akavuga ati mbonye ijuru rikingutse niko nawe ugomba kunezeza imana ibyo muzaba mupfa bizaba ari ukubaha imana nta rundi rwango azaba kwanze n'ukuri kubaha imana kandi utabishaka niko kuvuga ati wabivuyemo ukareba ko hari icyo gutwara mu baheburayo ngo mbyibuka ko ari uwo twasomye mu baheburayo baravuga ngo ntibemeraga no kurokorwa barabingindaga ngo mwabivuyemo tukabarokora batoya turimo turabona kuzuka kurushaho kuba kwiza urumva rero ntabwo ari ibintu by'impaka ntabwo ari ibintu by'umujinya ntabwo ari ibintu by'amahane ntabwo ari ibintu by'urwango ahubwo ni ibintu by'ibyo wahisemo kujya mu ijuru wowe noneho rero uyu utarabisobanukiwe kandi akaba umutware wo kubigukuramo cyangwa akakwica ibyo ngibyo ntukwiriye kumugirira urwango ntukwiye kumugirira inzika ntukwiye no kumurakarira oya mumenye Stefano ijuru arimo ryo tujyamo mukwiriye kubimenya neza neza ibi bintu mubyumve bantu bamwe bigeze kugeraho imana yarubima kubera ko imana yababonaga bashaka kujya mu ijuru ariko bakaba batarigishwa neza uburyo bajya mu ijuru bajyayo akumva ya babaraga tukamazina tutunganye ba Nebukadinezari ba Herode imana izababera nabi ibyo ngibyo ngo abo bantu imana yabo ngo aba bantu sinabareka ngo bapfe nubwo ruhari kubera yuko ntibaramenya icyatsi n'ururo ibyo bari kurwanya bo barabivanga no kwanduza no kwandura imana abo bantu yabarengera ariko uyu munsi mukwiriye kubimenya ko igihe cyose Stefano ijuru arimo ryo turimo biravuze ngo Stefano yarababwiye arababwira kubera kuri Stefano ababwira uburyo barwanya ukuri uburyo bishe abahanuzi bavuze ibyo gukiranutse uzaza nawe yaza bakababwishe aravuga ati muhora murwanya ukuri iteka nimwemere umwuka w'imana ngarababusobanurira kugeza ubwa mukuru bajye ngo bahekenya menye n'uburakari bw'inyuma mukuru wari mukuru mu mudugudu bamujya nyuma y'umudugudu bazafata amabuye abahungu bikuramo imyenda yo hejuru bagiye gukora akazi bamutera amabuye nawe ngaravuga ati mana ubababarire ntubabareho iki cyaha ni nko kuvuga ngo icyaha se ari kuri bo ni njyewe ubakoreye icyaha kubera yuko bari kuwusaba kuva muri ibi bintu nagenga bakane ntabwo bivamo aho ati ni wa wundi niho rero abaheburayo bavuze ngo ntibemeraga no kurokorwa barabigingaga ngo babarokore abaje kubagirira nabi baje kubakuramo ibyo kwizera kristo baje kubakuramo iby'ubugingo ngo bakavuga ati mwabiretse tukabarokora ntitubice koko aho bato yabo yabo ya hari iyerekwa dufite mo turabona kuzuka kurushaho kuba kwiza ntimugire vuba rero nibyo shaka kuganiriza uyu munsi twasomye mu rwandiko Yohana yandikiye itorero rya Efeso ndagira ngo twongere twasome wumve Efeso ibice bibiri wumve aravuga ngo wandikire marayika w'itorero ryo mu Efeso uti ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo
akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu aravuga y'abagamba ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe biracyari byiza Imana irabizi kandi izi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi nuko wagenzuye abidi ntumwa kandi atari zo ukabona ko ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi warenganyije izina ryanjye ntibacogora ariko rero murongo wa kabiri ariko rero mfite icyo kugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere nukwibuka aho wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere wongere ubabarira abakurenganya kuko nutabikora nzaza aho uri nkuri igitereko kitabanza hacyo nutihana ariko rero mfite icyo gushimira nuko wanga imirimo y'abakorayiti iyo nanjye nanga umvira itorero rya Efeso uburyo ryashimwe warenganyije izina ryanjye ntibacogora wagenzuye abantu biyita intumwa atari zo wanga imirimo y'abakorayiti arabusobanurira aravuga ariko aravuga atari ko rero ufite ikintu ugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere uruhe rukundo urubumwe rwa Sitefano ryatorero Sitefano yari arimo yari rifite urukundo rusabira imbabazi abari kuryica ngo urwo urukundo Efeso yarimo igawa yavuga ngo wera rwa rukundo rwawe rwa mbere rwa rundi Sitefano bamuteraga amabuye bamara kumutera amabuye akabasabira imbabazi ku mana akaba ati ntubabare nk'iki cyaha nuko ibintu urasobanukiwe nabo batabizi wabarire ubabarire waretse urukundo rwawe rwa mbere nubwo warenganye izina ryanjye ntucogore ariko niyo bakwishe niyo muri makumyabiri bakayicamo batanu cumi na batanu musigaye mugenda muvuma bamaze kwica bene wanyu batanu ni ukuvuga ngo urukundo rwa mbere rwarashize aravuga ngo nimutihana nzakura igitereko kitabaza ahacyo bakristo tugeze ahantu heza ngewe abantu baba bavuga ngo ni habi ndabizi nanjye nambaye umubiri kandi ngira ubwoba ariko ubwoba mba numva butankoresha icyaha rero iminsi tugezemo ni iminsi tugomba kugera ikirenge mu cy'abatubanjirije abo bibiliya yita intwari mu kwizera kuko narababwiye ubushize mbabwira iby'igitabo cy'umugenzi uburyo bukristo ari mu gikombe cy'igicucu cy'urupfa kirangije ngo yasanze ibihanda bibiri cyitwa nzika y'abisi na nzika y'idini ngo kandi yari amaze kunyura mu magufwa yabo byishe no mu ivu ryabo byatwitse ngo nuko cyari cyarashaje ba Pawulo abagabo ngo bari barakimaze imbaraga ngo gikubita urutoki ku rundi kibwira mu Kristo ngo kibuze uburyo kimufata kubera ubusaza bwacyo uburyo bake aba ngo shaka ntabwo buzatunganywa tutaragira abandi dutwitse ngo ibyo bivune ngo ibyo yere twarabigize rero mubimenye neza ntabwo bizahora muri ayo magambo bizashyirwa mu bikorwa umwami Yesu azaza rero niba azaza hari umunsi azazaho hari n'iminsi izabanziriza umunsi azazaho hari icyumweru kizabanziriza icyumweru Yesu azazaho hari ukwezi kuzabanziriza ukwezi Yesu azazaho hari umwaka uzabanziriza umwaka Yesu azazaho hari n'umunsi uzabanziriza umunsi Yesu azazaho hari n'isaha izabanziriza isaha Yesu azazaho Yesu azaza rero umwami Yesu naza yavuze ngo azishyira itorero ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gito gahubwo rizaba ari iryera rero ibi bintu bidutugaritse imbere aha ngaha byose ni ukugira ngo itorero ryezwe itorero ryezwe murekure ibibaremerera uwemeye kubirekura yezwe uwo binaniye yandure ariko itorero rizezwa bibiliya iratubwiye ngo nubwo wiha warenganijwe izina ryanjye ntucyo
ndakugoye ariko ndimo ndakugaya urukundo ndimo ndakugaya kwimyoza kumaze kugirira nabi kanga bitewe nuko wizeye Kristo nubivamo kutizera murabishuti nuva kukwizera ukabutizera murabishuti nta kindi mupfa nta samu mupfa nta bindi bintu mupfa murapfa kwizera murapfumbuka kuri mana w'umurimo nuhindukirira umwuka umurimo murabishuti rero ntukwiriye kumutuka ntukwiriye kumurakarira ntukwiriye kumuveba ntabwo ari we ni wowe kuko nawe ubivuyemo mwabishuti niyo mpamvu rero ukwiriye kugira urukundo rwa mbere itorero ryahoranye urukundo rw'aba Stefano bari bafite urukundo rw'aba Petero bari bafite urwo rukundo rw'aba Yohana batigeze batuka batigeze bavuga nabi ngo banduze ubugingo bwabo ahubwo bavuga ngo warenganije izina ryanjye ntiwacogora wagenzuye abantu bita ibintu gusa kandi atari zo izi ni imirimo yawe n'umuhati wawe aradusobanura avuga ati ariko hari icyo mugaya yewe n'imirimo y'abanikorayiti urayanga nanjye nkuko nyanjye nyanga ariko ufite ikintu mugaya ndimo ndakugaya urukundo rwawe rwa rundi Stefano yapfukamye mu maraso ye hagati y'ibijyogoro by'amabuye akarambura amaboko akabwira Yesu ataba abantu bababarire ubababarire kandi byagize umumaro kuko amaze gupfa Sawuli nawe wari uhagarariye icyo gikorwa hirya yabaye Pawulo arakizwa za mbabazi zamugizeho ingaruka nziza kuko ntiyongeye kwishinja ntiyavuga ngo ubusenda bakura he ngo basabe imbabazi Stefano yaraje kubabarira kera nguko kwabakiritse nguko itorero rijya mu ijuru ukuntu rimeze rero ijambo ry'Imana niba iri torero ryarakoze imirimo yose bikayishimirwa ariko nyuma akavuga ngo mfite icyo mugaya waretse urukundo rwawe rwa mbere bamaraga kukurenganya abandi ukabasabira umugisha ntubavume niko Yesu yavuze Yesu yaravuze ngo abaturenganya tubasabire ntitubavume ntabwo yigeze adushyiriyeho kuvumana yadushyiriyeho kubasabira erega natwe twarahoze muri bo kera ubutware bubayobora natwe ni bwo bwatuyoboraga kera nabo rero bakwiriye kubona umwami Yesu ibi bintu bari kukuziza nabo bikabinjiramo ukareba ko nabo batongera bakabizizwa n'abandi niyo mpamvu biri tubwira ngo ni urukundo rwabuze ba Kristo mwe itorero rya Kristo rishaka kujya mu ijuru mwandu banditse mu gitabo cy'ubugingo tugiye kubahisha Imana yacu ibishoboka byose tugiye reka babwire buriya umuntu uko ameze rimwe na rimwe abenshi bibwira ko n'undi ariko abameze ndabizi neza ndabizi iyo umuntu akijijwe neza yuzuye umwuka w'Imana umuntu ashobora kuza akavuga mwami Yesu akanasenga akanatitira yarangiza akavuga ati wangurije rwose wangurije miliyoni kejo ubundi nzayiguha kuko mfite akantu runaka ngiye gukora ukavuga ati mwene data hanyuma dusengana utitira ko njyewe nayo ndayigurije nayimuha ariko nanjye nyimwe kuko nta Imana nta n'amasezerano mugiranye akayikuriye akigendera ndashaka kukubwira yuko rimwe na rimwe uko umuntu ameze aba yibwira n'abandi ko ariko bameze umusambanyi niwe ufuha uko umuntu ameze aba yibwira ko n'abandi ariko bameze rero ukwiriye kubababarira cyane tugiye ariko isi igiye kubona itorero ariko bantu bibara isi mubitegereze ntabwo ari kera dore nanjye ndashaje ariko nanjye nzabibona nzabona itorero rya Kristo apana ya macyakiri tugiye nanjye itorero rya Kristo
mazibisi mubari toshaka bakanira mujye mwihanganira nibijya bikata natangiye yigisha ukumva nageze mu itoro ni ibintu byanyishe mu itoro ndabizi ko rigiye kuboneka rigiye kuboneka itorero rya Kristo rigiye gusandaguza ibi isi ko shitani nawe abambari be bakazanije barabizi ko Yesu aje gutwara itorero barakora amanywa nijoro ubwenge Daniel yavuze ko buzagwira bwaragwiriye niyo mpamvu turi kuvuga gutya bikagera ku isi ubu nabo barahagurutse ariko buriya rero ndakunda kubabwira ijambo nanditse yatse yavuze ngo utege ubutege ikiguruka kiwureba abarushwa rwose itorero rya Kristo ririmo riragaba urukundo Stefano wari urufite yasabye imbabazi abamutera amabuye ariko yaba yaguteye suzuma mu mutima niba wasaba imbabazi cyangwa niba utagumana tekereza niba baguteye amabuye tekereza bagukoze bya bindi nta kintu wamubwira bagufunze amaguru n'amaboko biryo by'agahimano n'amazi y'agahimano umbwire niba waba ukibafitiye imbabazi ukavuga uti igituma bari kubikora nuko batazi ibintu biri imbere nuko batazi umuriro utazima nuko batazi icyaba Kristo nawe akabagirira neza akabamigisha ibyonzi ngo uba ufite umutima w'imbabazi ube nka Stefano bavuga uti Imana ibababarire kuko mutazi ibintu mukoze Imana ntubabareho iki cyaha sibo itorero rigiye gutumurira ivumbi isi itorero rigiye gutumurira ivumbi rizagukwaba mu ijuru rinasiga ryerekanye kubaha Imana ibyo ari byo rinasiga ryerekanye kubaha Imana icyo ari cyo kubwami bw'Imana atari ubw'amagambo gusa atari ubwo kubyara kumva gusa mugire wa mutima wari uri muri Kristo Yesu kuko ariko Pawulo yanditse Abafilipi mugire wa mutima wari uri muri Kristo Yesu nawe yarabasabiye yaravuze ngo ubababarire kuko batazi ibyo bakora iryo jambo Kristo yararivuze ari mu rupfu rwe ndaducungure Sitefano arivuga ari mu rupfu rwe abo bari mu ijuru natwe turi mu isi turwana kubasangayo none nukora ikinyuranyo uzaca he ugomba kugira urukundo nk'urwa mbere rwa mbere rw'itorero rya mbere Sitefano yari arimo nirwo kujya kuri itorero igomba kujyaho Stefano yagiye igomba kujyaho Pawulo yagiye igomba kujyaho Yohana ari igomba kujyaho bene data bari ikirenge baho bashize ikirenge rero nuhagera ntuzagikwepesha nawe uzagicingamo mana ubabarire ntubabariho iki cyaha ndagira ngo nkwigishe urukundo rw'abakristo bajya mu ijuru iyo niba ushaka kubwira ndashaka kukumenyesha ko itorero rigiye gutumurira ivumbi isi rikerekana urukundo rikunda umwami wacu rikerekana urukundo rikunda ubugingo rikerekana uburyo rirutisha ubugingo umubiri ryakwemera gutanga umubiri ariko ubugingo bukajya mu ijuru iryo toro rigiye kubyerekana ntabwo ari kera uzabibona arabango mana bababarire barangije rero uko bagiye batote uko bagiye barenga uko ba Constantino bagiye barenga itoro uko bande abo bose ngo bageze ubwo twasomye mu Baheburayo abango nibuta ubushize bw'ubwoba bwanyu bufite ikora mu ijuru kimucogore bugira gute bari bamaze kujya babona barenga ntagira upfa bagira bafata babarenganirije ubukirisitu abandi ntibagire wa mutima wa Stefano wa buryo bati bantu babarire ahubwo bagatangira kwitotomba no kugira gute ariho umwanditsi w'Abaheburayo yabasanze abantu kirarura urwandiko rwabo avuga ati ari cyane isigaye igihe kigufi cyane uzanga ntazatinda mu kirere tuzabishwa no kwizera ko nasubira inyuma umutima w'Uwiteka tuzamwishimira ariko ariko ntabwo dufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu abandikira bari gutakaza rwa rukundo rwo gusabira imbabazi abari kubarenganya ibyo bintu bimenye
mwitore uyu munsi iyo bakurenganije uzuza ubukristo bigenda bite ko bashobora karengane se arajya bavangwa karengane erega buri itorero rya karengane tukatari bayimo ahubwo akazaza ari rurajya ko koga ibihe nka finisaje hari akazaza ari finisaje kaje gufinisa neza neza gatera irangi gasukure ariko ntagiye umurokora atangiza ya karengane rimwe yimwa ibyo yarakwiriye guhabwa abana benshi bimwe iminani kiriho bigiye bimwe iminani na base ngo kubera yuko baza kubagurira inzoga ari abarokore ukagira agakosiko n'utundi twinshi naza kubwira karengane karengane mu kazi bagutegeka gukora ibitakubiri akavuga ati ''si nabikora bataba kwirukane n'ubundi biza murongo akora akarengane nyamara hari ibindi yashoboye karengane karengane hazaza finisaje agiye kuza finisaje yako naho abakirisitu ntagiye bata karengane ntagiye katabaye ku bakirisitu ajya kuza finisaje yo kweza ubugeni yo gutunganya ubugeni yo guhuza duhuze nta bintu by'abaporoso abanyagatolika abayisilamu ibi bintu tuzabisiga ibi bizaba ari iby'abantu bazakomeza mu gisengero zabyo bizakomezaho ariko itorero naryo rizaba itorero ryaba mu bihanamanga ryaba mu mavumo ariko mugire urukundo niko bishaka kubigisha Stefano arambura amaboko mu mwishori y'amaraso umutwe uri kumenwa n'amabuye azamura amaboko aravuga arapfukama aravuga ati mbonye ijuru rikingutse haleluya mbonye ijuru rikingutse ryarikingutse kuka Stefano rikwiye kuzakinguka ku bwawe rikwiye kuzakinguka ku bwanjye avuga ati mbonye imana n'umwana wawe ahagaze umwana w'umuntu ahagaze iburyo bwawe ngo baramutera aravuga ati imana akira umwuka wanjye kandi ntubabareho iki cyaha urwo ni rwo rukundo imana ishaka yesu niwe watwibwiye ngo abaturenganya ntitubavume ahubwo tubasabire umugisha uyu munsi no bigenda bite kuba kurenganya muri ya mibereho yawe yose mu kazi mu rugo mu baturage iyo urenganirijwe iyo ibyo bintu bizanywe no kubaha imana uyubaha ese uritotomba warenganyijwe izina ryawe ntiwacogora wagenzuwe n'abantu bitwa intumwa atari zo yewe n'imirimo yawe azi n'umuhati wawe ariko rero hari icyo ugawa ni ukubara urukundo rwawe rwa mbere kandi mutihana azakura igitereko kitabaza ahacyo igitereko kitabaza kitaraba ahacyo n'ubwo ukaba yataragenda kuri wowe ngo usiguse n'abandi uyu munsi wihane mu mutima ubwire imana uti mbabarira biriya byose bimbaho kubera kukubaha ngenda narakaye ndarakariye uwabikoze ariko kandi ntibagirwa n'uko nafinisaje y'akarengane ngo yeze umugeni akandi afite ikiziga cyangwa umuhanyari iri imbere yacu ntibaza niba ibyo nabishobora ntavugana natukana ya ubimenye itorero ko rigiye kwezwa riri kwezwa ubu ngubu itorero rigiye kugaragara itorero rigiye gutumura ivumbi ritari iwabo mu ijuru itorero rigiye kwemera kuba ryatanga imibiri yaryo rikarukora ubugingo itorero rigiye kunyagwa ibyaryo kandi banezerewe badatutse ubinyazi n'ukuri numba n'uwamenye urabizi ndakubujije ndakwigishije ntuzagirwe nka nyari kuko aho kugira umunkanyari uzabivemo urakora ibintu byawe ariko niba unabitanze umeze ko ubitanze ku bwawe kuko ko wabonye ikirusha ibyo kuba cyiza kandi kizahoraho iteka ibyo rero ukwiye kubigira ufite uburakari n'umunkanyari kandi Stefano urukundo rw'itorero rwa mbere rwa rwango baba bari kuko ntubaba ari iki cyane imana mujuru bagire neza imana mujuru bafashe reka ngarukire aha ngaha numvaga iri jambo ryari mu mutima ndashaka ko tuganira nyetore tuganira bagenzi bajya mu ijuru tuganira abumva biteguye umwuka wera ari kubasura akabaganiriza akabereka aho ibihe bigeze
yaravuze ngo ntabwo turaba umwijima ngo dutungurwe. Ntabwo Pawulo yavuze ariko mwebweho bene data abwira Abatesalonike ariko uwo munsi uzatunga abari mu isi bose umeze nk'umutego ariko atariko mwebweho bene data ntabwo muri abo umwijima ngo uwo munsi ubatungure. Niyo mpamvu umwuka w'Imana ari kugenda yigisha umuyetoro mubwira ati umutima wawe uroroshye se woroshye umutima woroshye umutima umutima ufite ibiganza byafashe amazu cyane gerageza woroshye umutima gerageza woroshye umutima ku butunzi bwo mwisi woroshye umutima woroshye umutima woroshye umutima haleluya kuko Imana ntabwo turaba umwijima ntabwo turaba ijoro ntabwo turaba igicuku turaba amanywa nta kizakora cyo kumenyesha abagaragu b'abahanuzi bayo. Torero rimwe riragenda rizawe ibihe bigeze turi hafi gukora finisitaje Imana hafi kuza gukora finisitaje ku bugingo bwawe no ku bugingo bwanjye tumurira ivumbi isi tuyereke ko twabaga mu isi tutarabizi tumwereke tuyereke yuko iby'abandi baratisha tubibona nk'ibiboze akenshi biba biturutse no mu muri ibyeze kuri riba baravuga ngo mwiyerekwa ngo ugiye mwiyerekwa wabura bituma isazi urumva. Imana muje bagire neza bari muje bafashe uyu munsi wowe umurikiye wumva umutima wawe urekuye kandi ugira urukundo rwo gukunda ni ukugirira nabi aguhoye ubutumwa bwiza siwe ko Yesu yaravuze ngo niba ubahora muzishime muzanezerwe muzitere hejuru kubera ko igororano zaba zibaye nyinshi mu ijuru tari kujya igororano badika n'ingiyi arayikwiye shyiraho n'iyi kugeraho n'iyi ngororano zanyu zaba ari nyinshi mu ijuru n'urakabya agahanga ninde wabigushyizemo none uratongana ninde wakubwiye ngo ubyizeye oya niba warasogonye ukamenya ko umwami wacu agira neza nimumwege haleluya. Imana yabuje kugira neza Imana yabuje kudufashe reka dusenge Imana nagira ngo nkwigishe imbabazi tugiye kwinjiramo urukundo tugiye kwinjiramo urukundo rwa mbere rwa mbere rwa mbere guhera kuri Stefano guhera ku mwami wacu wababariye bari kumutera amacumu n'imisumari akagera kuri Stefano akababara bari kumutera amabuye akagera ku bandi no ku bandi n'abandi nawe waragize ugakabya agahanga hoya hoya icyo wahisemo ni cyiza abahebura ngo baravuga ngati tukabarokora abatoya turabona kuzuka kurushaho kuba kwiza abantu ariko ntibwasa uri gusubira inyuma umutima w'Uwiteka ntabwo uzabishimira abantu bagire neza abantu bafashe urukundo rwa mbere urukundo rwa mbere ibuka wavubukagwa wihane n'utihana azakuba igitereko gitabaza hacyo uzajya kunywa inzoga nk'abandi bose uzaba amaraya nk'abandi bose uzacyura abagore igihumbi benshi Imana imuje kubabare ariko nkwiriye kugusengera Imana ukavuga uti ku rukundo rwa mbere rwatakaye ko iyo nziza ubutumwa bwiza ndakarambabara iyo nziza ubutumwa bwiza ko ngiriri urwago kuri uyu muntu ibyo ntago wabibamo ngo ujye mu ijuru. Ijuru duharanira dufite abarigiyemo na kondisiyo banyuzemo n'inzira kondisiyo z'inzira baciyemo bane mu ijuru bagire neza bane mu ijuru bafashe mukanya bakakomeza kubigisha kandi abasobanurira ibyo njyewe ntari mu nzira. Urakoze Imana Data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu ndagushimigize neza bane natwe uraturinda tugiye gutangira kuganira ijambo ryawe na bene data n'abakurikiye uru rubuga bose n'abazarukurikira twakwiragije turakubwira ngo umwuka wawe wera bari gusobanurira abantu bawe kandi ko nutangira na kubasozanya natwe tugushima nanjye ndagushimye Uwiteka Imana gushimiye urukundo rwawe n'imbabazi zawe gushimiye kugira neza kwawe ndagushimye wera wa Isirayeli ndagushimye byiringiro bizima ndagushimye mutanga bugingo urakoze wawera we abantu bumvise ijambo ryawe umwuka wera nibasobanure kurusha njye uko nasobanura kandi umwuka wera basure mu nzozi no mu iyerekwa rya nijoro bashyizweho ku madini yabo abigishe ashyira ikimenyetso ku byo abigishije kugira ngo agaburize imigambi yabo iri mu mitima yabo itagutunganiye. Urakoze Uwiteka Imana torero ryawe torero ryubatse ku rutare marembo y'ikuzimu adashobora kugira ikintu atwara torero ryawe uryigishe umwuka w'Imana rigenderere kuko igihe gisohoye rwose ngo ryerezwe gusanganira umukwe. Urakoze Uwiteka Imana nyirigabo urakoze byiringiro bizima urakoze gutanga ubugingo ijambo ryawe nimbuto itabora kandi ntabwo izagaruka ubusa uzagarukana icyo waritumye. Urakoze kumva gusenga kwanjye ugire neza bose
bakunda Kristo mbite bataryarya urakoze wawe rawe ko bagusanga no kugira kwaje mu izina rya Kristo Yesu bisabye Imana Data twese turi mu ijuru amen. Ariko si mutazi